hari abantu basiga prime nyuma yo gukora tiro, ariko impamvu ngewe ntayikoze mbere, ntayikoze nyuma ya tiro, ni ukugira ngo bitaza, kuko prime bisaba ngo yumuke, urayisiga warangiza ikumukira ku ruhu rwawe, urumva? ubwo ni ukuvuga ngo foundation nanone ihurira n'uruhu. Ubwo ni wa umuntu utabikora, ni wa muntu ukunda ka makeup katuje cyane, kuko buriya concealer igira uruhare mu gukora urugohi, usigaho iyindi kala itandukanye. Ni ahiye kabisa. urabona hari ikintu mbwiye abanyarwanda, Hi my people, mumeze mute? Twebwe twagarutse tumeze neza, tumeze bon, turishimye, tumeze neza n'imiryango yacu, twizeye ko namwe mumeze neza. Ku bwanjye nari mbakumbuye, nari maze iminsi ntaboneka. So mbere ya byose mbanje gushimira abantu mukomeje kudusapotinga, mukomeje gukora subscribe, mukomeje gusharinga, mukomeje kulikinga, ibintu byose mbega biri mu murongo mwiza. Turabakunda, mukomeze n'abandi benshi baze kugira ngo tube umuryango ubyibushye. ese guys ko mbona Betty noneho naswaga afitera ikiganiro turakivamo amahoro, turakirebera cyangwa dufite icyo tubibwira abanyarwanda. Ufite icyo uje kubwira abanyarwanda? Ngenda gifite cyane. Sure. So guys, nago twabira ikintu tubabwira pe n'ukuntu murimo gukomeza mudusapotinga mu gukora ama subscribe. Noneho njyewe naguze, abantu barajyaho umunsi ku munsi. ubu ngubu ewana njyewe swaga ni zose kubera ukuntu ndimo kubona barimo kudusapotinga. Mwe mukomeze mudusapotinga, ubundi murebe natwe tubatangire show, turabaha show zimwe za danje, kubera yuko ubu ngubu rwose noneho murimo kutwereka urukundo tutikwiza. Hano we ako Betty nakuntu watuganirizaho ku myambarire. Ku myambarire reka banza tubwire ibyo uje kubwira abanyarwanda, ubundi imyambarire tuzayivugaho, ariko nta kintu kinini ku myambarire njye ngira mbwira abanyarwanda. Ntacyo mufite yambara igice cya simcard, niyo mpamvu nta kintu aba afite abwira abanyarwanda. So guys, rero twishimiye kongera kubana namwe, tugiye gukora makeup none. Akazuba noneho karimo karadukura. Nanjye akazuba karimo karankubita. Ahantu hatari izuba ra. Twigira imbere hano cyangwa inyuma? Ku ruhande gutya niho mbona hatari izuba. Sibyo? Hari ikibazo? Nago byibagije iyo waba gutangiye gusinzira batarahisha. Iwe wimbwira ibyo bintu sinzibagirwa umunsi. Ku mugoroba baba gutangiye kuhonyera, ukajya wicara ukagira ngo zabatera story y'ukuntu navuye ku nyama ndi umwana. Ukubera naryaga nsinzira sha. Baba we ndimo gusinzira ndangije barankubita inyama iratakara, nye barapyatura ngo ndeke gusinzira. Barahonyezaga wenda. Ako shaka ibitotsi byanjye ni ibya kera. Niwe muntu nzi mu buzima wahonyezaga. Mami yaje gutangira guhonyiza cyawuruki. Uzi yuko kandi ubwo wenda ku manywa ubiriwe bakwinginga ngo uryamukanga. Agapira ukajya mu gapira maze iminsi mbona noza Eva arimo umva cyakoze Eva arimo arankumbuza. Nanjye arimo arankumbuza. Noneho nabonye barimo bakina imikino y'abana, mana we, mana yanjye. So rero guys, uyu munsi nkuko twari twabibemereye tugiye gukora makeup. Last time twabivuyeho tutabikoze kubera ko Betty yavanzemo amapranka ye. Yavanzemo pranka biba birapfuye, ariko uyu munsi
navuze ngo reka dusubukure gahunda tutabicira mood. Twari twabemereye nyine ko tugiye kubereka makeup. So uyu munsi nago nazanye boîte de maquillage, murambabarira, ariko mfite ibikoresho byose. Ariko nasanze mu bikoresho byanjye nta kintu mfite mbwira abanyarwanda kigaragara, ariko ibihari biraza kugerageza gukora. Ni igiki se kiburamo? Shabeti, ntabwo uzi ko maze iminsi ntakora makeup. Maze iminsi ntakunda kwikorera makeup. Ubundi ku bantu banzi rwose ntabwo nashobora gusohoka mu nzu ntiteye makeup. Ariko muri iyi minsi sinzi ukuntu byagenze, nisanga numva nshaka kwigendera ntisize. Ariko buriya guhora utera makeup biba byiza ku ruhu. Oya, buriya rero hari ikintu utazi. Abantu bakora makeup badafite makeup remover, urayizi? Ntabwo yo nayizanye, nta niyo mfite anyway. Ibintu bya makeup zaranshiranye, ariko uyu munsi ko nari navuze ngo nderekana simple makeup. Ndagukorera makeup. Oya, ntabwo bishaka. Nari nashaka kwerekana igaragaramo, ishoutingamo. Wowe kora iri simple makeup, kuko umuntu yashaka gukora makeup iri ya hatari, ajyana wa hatari, ibyo byose ajya kuyikoresha. Uyu munsi ugiye kutwereka. Ngiye ntazi kwikorera iyo bajya gukoresha. Aya, kuki sujyayo? Njyayo ko mba ntashaka kwikora. Nyine nuko ubuzi ko utari kwikorera nko kuri yari bugukorera. Ariko hano ikintu abantu benshi baba bakeneye ni ka makeup ugiye gusohoka mu nzu wumva nyine ushaka kugenda usa neza, uhita wicishaho nyine atari ibintu bya hatari, uzajya bishaka. Reba rero ibyo waruvuze ngo makeup simbi buriya ku ruhu, ngo buri gihe. Makeup ntabwo ari mbi ku ruhu buri gihe, ahubwo biterwa n'ibikoresho ukoresha. Buriya umuntu udashaka ko uruhu rwe rwangirika akoresha aka kantu. Hari ubwoko bwinshi butandukanye, ariko iyi yanjye nayo ni nziza. Yitwa Kiss Beauty. Yitwa Kiss Beauty 24K Gold. Iyi ngiyi bayita Prime. Prime rero uyisiga ku ruhu mbere yo gutangira gukora makeup kugira ngo uruhu rube smooth. Yego. Iprotege uruhu ariko igatuma runaba smooth ku buryo nuza gushyiraho foundation iri buze kuba yijyana. Akenshi nuko waba umaze koga, ukiva koga. Iyo ukoresheje ino foundation nuza nkiranyibagiye. Prime. Iyo ukoresheje ino prime, anyway reka tunayihereho. Sinzi niba nabanza nkabereka byose cyangwa nagenda nkora. Reka tugende wari wagiye ubereka cyangwa oya ndari ntaratangira. Banzu bereka kuko akenshi ni abantu baba byaza gufata umwanya muremure. Uzi ko akenshi ari cy'abantu baba bakeneye kumenya utwo dukoresho. Nyine utwo dukoresho kuko ndi bugende ntukoresha, umuntu aragenda tubona no kuri cover ya video nzabashyiriraho list. Shaka kuba hari n'ibyo ntafite hano, ariko ndashaka kuzakora indi video noneho naguze makeup iri full. Kuko nka foundation yanjye yarashize, sigaranye iyo abantu batari inzobe, so urumva ko ni ibintu bya hatari. Rero reka dutangire mbereke noza. Reka nkoresha ino miroir yo muri powder. Irananiye kuyifungura. Aka kantu rero nkuko nabibabwiye, no wipes ikora ibintu byinshi cyane. Iyo urimo gukora makeup igufasha ibintu byinshi. Hari ukuba ubona makeup yapfuye ukihanagura, hari ukuba ushaka guhanagura udukoresho twawe, nk'ubu akamiroir kasaga nabi, shaka kubanza kugahanagura kugira ngo nze kuba nireba fresh. Akenshi wipes nyinshi hariho n'iz'abantu bakuru. Ugerwa na muntu twihanaguza agapaki k'akamara. Kenshi ndamushoje. Umukobwa wanjye ndamusoje.
ndimo guhanagura mira yanjye kugira ngo ise neza. Mana yanjye ntabwo niwe wazikoreye ariko uneje abantu kandi ubu hari abantu batari babibonye. Guys mumbabarire baby hair zanjye zirasekeje uyu munsi, nimuziteho kuko ugiye kuzitaho nta kintu wakura muri iyi nyigisho ngiye kubigisha. Nazindutse urumva ngiye gufungisha agashinya, suzi ko nkunda shinya se. Hanyuma ndangije ngiye kubona mbona ahantu ngiye muri salon nsanga umukwaferi ntago araza, mpita mfata ibikoresho ndabyikorera. mpita mbyikorera ariko ndabona bisekeje, ariko nta kibazo. Abantu ntibabyiteho, bite kuri make up tugiye gukora. So iyo rero ugiye gukora make up yawe utangira kuri prime ukabanza ukisiga prime. Iyo kuntu nisiga prime yanjye ni iyi ngiyi, sinzi niba bakabazumingiye mukakabona, ni keza cyane. Ni keza kitwa gutya. Nibagiwe no kuzana ikarito yako kuko ni gashyashya, urabona ko karacyuzuye, nta minsi nari nagakoresha. So urabanza rero ukisiga ntuza ino prime nyine. Prime rero akamaro kayo nk'uko nabibabwiye nako kugira gute, guproteje uruhu kugira ngo ruticwa na make up, ariko kandi kakanafasha uruhu koroha. Ubundi nuko ntaberetse neza, hari abantu basiga prime nyuma yo gukora tiro, ariko impamvu ngewe ntayikoze mbere, ntayikoze nyuma ya tiro, ni ukugira ngo bitaza, kuko prime bisaba ngo yumuke. Urayisiga warangiza ikumukira ku ruhu rwawe, urumva? Ubwo ni ukuvuga ngo foundation nanone ihurira n'uruhu. Wapi? Iyo ugiye kureba usanga ntaho bihurira. Urabanza ukayisiga nyine. Impamvu ngiye nyibanje, ubundi urabanza ugasiga tiro, mbese ugakora tiro n'ijisho byose, byarangira ukabona kwisiga prime. Ariko impamvu ngiye nyibanje nuko nta ntuza mfite, nta vandarateri mfite yo kuza. Uzi gukora tiro n'ijisho nibwo uba ufite ikintu ubwira abanyarwanda. Ngewe rero buriya ijisho si cyane, ariko ndagerageza nyine. Impamvu ngewe iby'ijisho rero ntanabikora cyane ni uko ntabikunda. Iyo nisize ibintu ku jisho, iyo nkoze ijisho cyane nyine mbona byabaye too much. Mbona byabaye too much, kandi make up iri too much sinyikunda. Buriya niyo nagiye gukoresha make up muri salon nyine ahantu bayikora, mba mbona nitujya gukora iri too much. Tuzazane Ariane, tuzamuzana yikore, cyangwa tuzamusanga n'iwabo ahakorera ayidukorera icyo kiganiro cya porodingi. So rero urareba ko hagize itandukaniro hagati y'ukuntu nari imeze n'ukuntu meze ubu ngubu, sibyo? Urabona ko uruhu rwanjye rubaye smooth ukuntu, kandi rero icyiza cya prime uzi ko ushobora no kuyisiga ugahita wigendera, wakoze tiro neza ugahita ushyiraho prime yawe ugahita wigendera. Gusa hari abantu badakunda kugenda ari ibitumbu, ariko urabona ko nari igitumbu nyine biraho. Ntago ndi igitumbu, ntago wamenya ngo nta mavuta, ntago wamenya ko ari amavuta, nyine ni amavuta atuje ari kamu. So ubu rero ndangije gusiga prime yanjye.
impamvu rero njyewe ntari nagize, iyo umaze kwisiga primer ubu ngubu impamvu nyisize mbere ya tiro ni ukugira ngo ibe yumuka kubera ko nta vandarateri ifite. Hanyuma ikintu uba ushaka ni ukugira ngo tiro itaza kunyerera. Ubwo rero ngiye kuri tiro mu gihe primer yanjye iba irimo kumuka, mpita nihanagura na wiper yanjye. Ya wipes ifite akamaro kanini nk'uko nabikubwiye. Urwembe narwibagiwe. Hari abana ariko batepi. Oya. Uyu muntu wese usiga tiro ntibazakubeshya repi. Kuko nuza makeup, nuza itepiye rwose uba ubona nta kigenda. Ikintu ukurikizaho iyo umaze gukora tiro, umaze guhanagura kuri tiro hano ugiye kuyikorera, uhita ushyiraho powder gutya. Urumva? Baza rero ngo akamaro ka powder ku ngoyi ni akahe ugiye gusiga tiro. Uba ugira ngo tiro yawe ifate itanyerera. Ubwo ngubwo iyo ugiye gukora tiro, ibikoresho ukoresha, uba ufite brush yo gukora urugohi nyine, ukagira nuza concealer, ukaba ufite na tiro. Tiro yanjye yashize nta kintu mfite mbwira abanyarwanda, no guconga simbishobora kubera nyine ndimo kunyerera nshongera. Oya, gutyo buriya uconga tiro neza ikaba ari nshyashya mu gihe ugiye kwisiga. Kuko kirazira kwisiga tiro utarayiconga. Kuko ibigomba kuba ifite ukuntu shape yayo imeze mbere yo gutangira nyine kwisiga. Aka kantu ntigacunga ngira. Okay, nta kintu ufite ubwira abanyarwanda, ntacyo, reka tuyikoresha, ariko ndabona nyine wari ugerageje kuyiconga. So, uba ufite concealer, ufite brush yo gukora urugohi, ufite na tiro. Hanyuma rero tiro yanjye ukuntu nyikora, mana yanjye uyu munsi muranyica, ariko ubundi hari brush yabugenewe yo gusokoza ingoyi. Ariko njyewe ntago nayizanye, ndabona nayibagiwe. Iri ni ikosa nakoze kuba ntazanye boîte de maquillage, ariko it's okay, turabikora. So iyo rero ugeze ku gukora tiro yawe, ubundi uba ufite n'urwembe kugira ngo utuntu twose twaje ahantu nyine happy, uko kundi wepi ya nyine ingoyi zigatangira kumera. Nanjye ndabona twameze, ariko naribi turakora. Ubutaha tuzabikora byose tugiye gukora makeup yose. Ubu ngubu ndashaka kubereka nyine makeup iri simple. Hanyuma ugasiga tiro yawe. Iyo usiga tiro akenshi ntabwo ari byiza gutangirira hano. Akenshi ni byiza gutangirira ahangaha hagati. Ntabwo ari hagati, ariko ni nka hano aho ingoyi zitangirira urengaho gato. Kandi iyo urimo gusiga tiro ntabwo utsirima nyine gutsindagira, usiga tiro gahoro. Kuko iyo usize tiro gahoro, ubwo ndimo ndavuga kuri ba bantu ariko bakunda makeup iri simple nyine. Urumva? Ba bantu bakunda makeup iri simple ntabwo usiga cyane. Noneho ugenda ikigufa, impamvu udasiga hano ni iyihe ahatangira. Akenshi iyo usize tiro hano hatangira ugakuba cyane, nyine makeup ubona tiro ko irimo gusakuza cyane. Ariko iyo utangiriye hano ubona ko tiro yawe iri calm ukuntu. Urumva? Iba iri calm. And ugashushanya tiro yawe, wamara gushushanya, ahubwo hano hahera niho umuntu akunda gusiga cyane hakagaragara. Wabibonye? Hanyuma kugira ngo ahangaha imbere haze kugaragara, naho ucishaho gatoya gato. Urabona ko tiro ihise igaragara. And then ukaza gusigamo agatiro gakeya ahangaha mo hagati,
ariko ahatangira ukahihorera kuko akenshi abantu bose usanga bafite ingohi nyinshi hano, ahahera ntaziriho. Rero iyo ubikoze gutya ewana uba ubikoze neza, uba umaze gushushanya tiro yawe. Turabanza tugashushanya tiro, urashushanya tiro. Ujyaniraho ingohi zigira? Hari nk'abantu bakunda tiro nini, urugero nkanjye urabizi, usanga niyo bagiye kudusiga. Iyo ngiyo ariko urimo ukora n'intoya? Ndimo ndakora intoya ingana n'intoze n'ingohi zanjye, ariko iyo nashatse no gukora iyiruta ingohi nayo ndayikora. Urenzaho nyine urashushanya. Hanyuma urabona ko iyo maze gushushanya tiro yanjye, nkurikizaho iki? Nkurikizaho gushyiraho konsila nyine. Konsila akamaro kayo, akamaro ka konsila ni iyi ngiyi ngiye nkoresha, ariko hari konsila zitandukanye. Urumva hari konsila zitandukanye, nk'iyi ngiyi ngiye niyo nkoresha, ifite kala enye. Hariho iy'umuntu w'inzobe cyane ari iyi ngiyi, hakabaho iy'umuntu w'inzobe nyine biri aho bigaragara ariko bitari cyane. Iyi ngiyi ni nk'iy'abazungu. Iyi ngiyi ni iy'inzobe y'abantu b'abirabura nyine. Iyi ngiyi ni iy'abantu b'imibiri yombi. Iyi ngiyi ni iy'abantu b'igikara. Ariko njyewe nubwo ntari igikara cyane, nkunda gukoresha iy'abantu b'igikara. Sinzi impamvu rero mbikunda. Sinkunda kwa kundi usiga ugahita ubona bibaye birangora nyine kubihanagura. Kenshi ntabwo nyikoresha. So ukurikizaho konsila, ugakora urugohi rwawe neza. Abantu benshi babanzamo, guys, mfite hano foundation zitandukanye. Mfite foundation zitandukanye. Ahangaha ngiye kongeramo aga foundation kuko ino konsila ibikomeye. Niyo mpamvu nyongeramo akantu kugira ngo uyu munsi reka nkoreshe y'abantu b'imibiri yombi, sibyo? Ako wajya utubwira n'ukuntu utwo tuntu tugenda tugura. Utuhe tuntu? Umuntu ahita akora akabije vuba agahita agira. Oya, njyewe umuntu uzajya ubishaka, ayumva akeneye igiciro kabisa, ajya akimbaza muri comment, kuko hari igihe ushaka kubivuga ariko ugasanga umuntu ntanabikeneye. So ndimo yego, ugasanga wenda siko babigurisha, cyetse mubwiye ngo nabiguza. Rero nago niyo mpamvu ntakunda kuvuga price. So ugakurikizaho gukora ya tiro. Murambabarira nago nepiye, ariko nago biri too much cyane. Next time nzepiye. Hanyuma urashushanya. Uhera aho urugohi ruhera. Uhera aho urugohi ruhera and then ukirinda kwinjiza konsila mo imbere mu ngohi, ukagenda unyura ku ruhande. Sinzi niba mutuzo arimo kubibona. Nuko nguko biba bimeze. Mama Africa. Natama invitation rwose sinzasubira kumugurira. Urumva ako bete? Sinzi, ndimo ndakora ingohi, ariko nawe mu gihe nzaza mba ntarimo gusobanura, nta kuntu wagenda utubwiraho amakuru ari muri iyi mihanda. Yahise ko abibuka bwampamira. Ese wari wabona invitation ra? Nzajya kurisomerayo. Natume nzagenda ndisomerayo. Waratwerereye? Wapi? Negereje ngo barimo gutwerera kuri web. Ariko se ko ibiciro bigenda bimanuka bimeze yite ko byatangiye. Ako nago Ben yabidukora. Umuntu wese agomba kwibonamo.
mwese agomba kwibona ukibonamo ko muri kiriya gikwe kuko uriya ni umuhungu w'abanyarwanda yatangiye bikaze none mbona bigenda bimanuka umuhungu w'abanyarwanda noneho Jessica nyumvishe yanyica ni Jessica harya ndavuze ngo umuhungu w'abanyarwanda Kasuku kandi ngo niwe muhungu w'abanyarwanda urumva ndabona niba atagutumira muri kiriya gikwe utazaryama uwo munsi bofu niwe uzabihuriramo n'ibibazo nzajya kurisomerayo nicara rero umva nkubwire Betty abantu benshi ntabwo bakunda gukora konsira hejuru iyo bakora urugoyi ariko ngiye ndabikunda ubwo ni wa umuntu utabikora ni wa muntu ukunda akamekapu katuje cyane kuko buriya konsira igira uruhare mu gukora urugoyi urumva tiro yawe ukabona ko iconze fureshi so rero ngiye nk'ukuntu nabibwiye abantu nkunda tiro nini hari n'abakunda udutiro duto konsira niyo ikora tiro ntabwo wari ubizi se utayifite ntabwo wakora tiro ngo bikunde konsira ariko hari n'igihe uba utayifite ugacishaho agafondeshoni nako karabikora ariko buriya konsira yo ibikora cyane kurumva niyo yabugenewe tu ariko nayo uyivangamo wabonye ko nakavanzemo shabise rukoreka kabisa urabona ko urugohe rugize shepu shepu y'urugohe rwanjye urabona ko ni fureshi cyane iyi ndirimbo yambereyemo icyorezo ubwo tugakomeza tukajya no ku rundi urakomeza umbwira iyo ndirimbo indirimbo nawe yakubanye icyorezo banza ahantu hose yabaye icyorezo ngewe iyo ndirimbo ko ntarayumva se ndagira ntya nakwicura wari wicura indirimbo yakugiyemo wakicara mu gicuku ukajya koma mu mutima urimo urakaririmba ahantu hose ndi akaririmbo kambanya akaririmbo ariko wowe n'umuhungu wawe gayizi beta arimo kuntera inkuru ntabwo ndi bugume kubabwira ariko uko ndi bukore urugohi rumwe niko ndi bukore n'urundi gusa iyo ukora tiro yawe ukora ku buryo uba ubona ko tiro zireshya ariko buri ukuntu babivuga abantu bose n'abahanga kabuhariwe ariko nanjye ndi umuhanga kuri tiro ariko uyu mubu byakugiyemo bita ibintu byo gukora mekapu we ni mama bibaze ariko ntabwo wibuka ukuntu mere yabaga ameze ariko yari ibyari ibya kera ntabwo byabaga bigize tiro ya kera pyu amaze ko yakoraga akarongo nka kakandi pyu ariko iriya tiro yubahwe ye baba wenda ashaka kwicira ariko wazayikorara uyinkorereho turebe ukuntu byabaga bimeze bahita bakwirukana kandi n'inzima wayanze ngo uremera yigize so urabona ko n'aha ngaha mbikoze neza abantu baraza kutubwira kera bacishaga ku gatiro hagahita acishaho egizofene iyindi podere yabagaho rwahumuraga neza ka Johnson ariko n'ubu Johnson abantu barayikoresha ahubwo ako Betty nabonye nawe kenshi iyo ukora makeup ukunda kwisiga ka Johnson ariko ko ntakikabona ka Johnson kanjye nkunda ukuntu gahumura karusha exofenes apo ka Johnson gahuma nyine uba wumva umura nk'akabebe nazi ikintu kinsetsa nakunda abajama nyine hari abajama bisiga powder urabizi ariko umujama nawe oya ariko ayumva n'ukuri ugasanga umujama nko mu modoka ye harimo akapudire harimo akarabero bitwaye iki se hari ako njya mbona cyakoze jihadi yamamaza akarabero iyi ngo karimo n'akaruje ariko umuhungu nawe mba mbona ari ugukabya pe ntabwo kabya uzagenda na rabero umuhungu uzagenda na agapuderi none se bo si abantu ntabwo yerutse kumva inyigisho za ntoza
inyigisho za turimo turakora make-up man. Ntabwo uherutse kumva inyigisho za ati shuwa uri muri kamera bitwaye iki se kuko ari umwana wa kamera bashaka ko mbaze nkagusuhuza yego mana ubundi mwebwe mu kanya murambwira noneho biradukora bafite ibibazo umeze neza ariko urumva uwo mwana niyo ndwara arwara umwana yarwaye indwara yo kwambara neza urumva noneho rero iyo umaze gukora tiro uhita ugira gute uhita nyine ukora rya jisho ryawe urumva ubu ngubu gahunda ya tiro na konsila n'ibiki na blush zabyo turabisoje look at me ubu ntabwo biragira ntabwo biraza niyo mpamvu bakubwira ngo umukobwa mwiza shanga umubona abyutse ntabwo ari ugupfa kureba just uyu mukobwa ariho amubona abyutse yambonera hese ariko sha muzankoraho mwabana mwe n'ibya mbere sindabikira urumva noneho uhita ukurikizaho iki uba ufite harya bakita ngo ukira bazita eyeshadow zanjye ni izi ngizi nkoresha guys ino eyeshadow nayiguze kwa Vanessa Majesty n'umuntu wese wayishaka yazajyayo akayigura ariko guys njye ntago njya ngendera kuri ibyo ngo kwamamariza umuntu yibuze se yaragutokanye ntaribi ryayo ahubwo dore akantu ushaka kubwira abantu mana yanjye umuntu udakunda foundation adakunda nyine like wifitiye nka tatu y'ingoyi ino prime naberetse prime bwa mbere nibagirwa kuberekaka ariko akaga prime ni keza nagaguze kwa Vanessa nako gusa kashizemo ndashaka kuzajya kugura kandi urumva ni keza iyo ukisize kaba kameze nka powder iyo ubishatse yaho foundation wabishaka ntuyishyireho akangaka nako ni keza ku bantu badakunda foundation wagira ngo ubukeye bimeze nk'umuntu wisize powder hanyuma ugahita rero umaze gukora tiro yawe urabona ko simuraza kumbwira niba nabishoboye oya nta muntu ujya umfasha none se uraba wireba gute ndimo ndireba ndabishyira hirya hino njyewe akantu nkoresha muri eyeshadow zanjye ni akangaka muraza kureba gusa sinkunda eyeshadow nisiga nkeya cyane bishoboka ikindi nshaka kubibutsa ni uko eyeshadow ni ikintu cyo kwitondera muri make-up kuko iyo wibeshye ukisiga eyeshadow ya pirate kaba kabaye birahunguka ujya kubona bimeze nka zangwa mu cyaro ariko we unyibukije ibintu by'ingo uribuka ukuntu umuntu yajyaga kuri taburo akajya ko igosha akaya kantu kabaga ari wane ugataha usa n'ivu so guys njyewe mana yanjye sinkunda eyeshadow sinyikunda kubera ko iyo nyisize mpita mbona nyine make-up yabaye too much kandi ntabwo nkunda make-up ariko kubera yuko nabemereye ko ndi hano ku bwanyu urumva ko nta kintu ngomba kubima ni gutya rero ni byiza gusiga eyeshadow warangiza aha ukayisiga ahatangira ahahera ugasigaho iyindi kala itandukanye n'iyo wasize ahabanza ndakora ingohi n'ijisho ingohi nazirangije yego beti wari urimo kutubwira ngo kuko narangije ijisho rimwe tubwire ya nkuru ya rabero z'abahungu
ese Clement nawe wisiga labera ariko umuntu hano aransuje ariko nsigaye mpumura. Clement arahumura cyane aba yifunze dusigaye tumota dusigaye tumota. umuhungu wanjye umuhungu Jean wisiga labera umufata ute? ugendana mu modoka karabero akagendanamo agapudre. Jesse mbyumva neza. So urabona ko rero hano ngewe ahahera mpita nsigaho akandi ka eyeshadow ariko n'ubundi kajya gusa na kandi sibyo. Ubona bibaye too much. Ndabona biri too much banza ndi bubihanagure. Oya ariko nyine shyiraho ninjya kujya mu kiganiro banza ndi bubihanaguye kuko nanjye sinkunda makeup ikabije ariko ndimo kubereka nyine. Hanyuma rero kugira ngo ingohi zigaragare neza nyine zive yubone ko wakoze tiri fresh, ukuntu bigenza nuko nguko uhita kubera ko mfite blush imwe urumva ndimo gukoresha imwe aho kugira ngo nuza eyeshadow zitaza kwivanga cyangwa kamwe hakaza kujyaho kala ntashaka. Reka guys niyo mpamvu twiyambariye gutya, twambaye gutya kugira ngo nyine relaxing. Iyo ukora makeup of course uba ugomba kuba urelaxinze, kandi ikindi cya kabiri ni ibintu biba biri bwandure, rero ntabwo uba ugomba kuyikora wambaye nyine nk'ukuntu ugiye kugenda ahantu wambaye. Hanyuma iyo birangiye muri eyeshadow yanjye ndebamo eyeshadow nyine gashoutingamo gatoya kari butume ijisho rivayo. Kenshi nakundaga gukoresha ariko nsigaye nkunda kaninde wakakotoroye. Niko ariko nkunda na fiye nikaku ni fiye ukamaze. Ni fiye wakamaze, fiye aragakunda cyane. Fiye aragakunda. Akagezeho arakotora. Fiye yakagezeho arakotora. Ariko reka ngerageze kuvanga utu tuntu ndebe. Ariko impamvu ndimo kuvanga eyeshadow ni ukugira ngo turebe neza iri buze kuvanayo urugohi rwanjye rukaza kuba nyine rugaragara tu. Ahangaha urabibona gute? Ntabwo nshaka ibintu biri too much. Navuze ngo tugiye gukora ibintu bitari too much. Bihita birekera gushininga cyane. So rero ahangaha urabona ko mvanze eyeshadow eshatu. Urumva? Nawe wavanga, ubundi uvanga eyeshadow bitewe n'uruhu rwawe, bitewe n'ibyo ubona byakubereye muri eyeshadow zawe, ugahita uvuga uti wana kangaka ni hatari. Nk'ubu ngiye na fiye dukunda akangaka kabisa, niyo mpamvu ubona kashizemo, niko dukunda gukoresha. So urabona ko ahangaha tiro ibihisi ivayo ikagaragara, sibyo? Ntabwo ubibona? Urabona ko yagaragaye kabisa. Niko kamaro ka eyeshadow rero, ni ugukora ijisho no kugira ngo ijisho riveyo. Reba hano turebe. Gusa biri too much, simbikunda. Ntabwo ari cyane. Sure. Hanyuma iyo usoje gushyiraho eyeshadow uhita uza kuri ntuza eyeliner niyo uhita ukurikizaho. Ahangaha rero harimo utuntu tubiri, harimo mascara hakabamo na eyeliner. Mascara ni iyi ngiyi, niyo gusokoza tuno tugohi, utu tugohi ukadusokoza. Ako bet urimo urakurikira cyangwa? Ndakurikiye. Are we together? Gahise kaba nk'agaterano. Akajisho. Undi se umuntu arushya ajya gutera kubera. Guys, next time nzabereka nitujya gukora makeup nyine iri too much kwa kundi ewana bigiye muri show ya danger, uvuga uti uyu munsi yagomba gushya. Nzabereka makeup yindi wakora nyine iri too much. Nzabereka n'ukuntu batera lashes,
nzaba nazizanye tuzitere, ariko n'ubu urabona ko uba umeze nk'umuntu wateye lashes, urabibona? gahise gahagarara neza wagira ngo uretse karahagaze. Ndangije mba ndiyanduje hano, ndiyanduje. Hanyuma hari abantu bakunda eyeliner, njyewe nari maze gushyiraho ntuza mascara nyine niyo gusokoza tuno tugoyi kugira ngo duhagarare. Noneho hari n'abakunda, nababwiye ngo ndimo gukora makeup, ibintu byinshi ndimo kwishyiraho sinkunda ngiye kubyishyiraho iyo ndimo kwikorera makeup yanjye. Nk'urugero nka eyeliner ntago nyikunda, ariko ndashaka kuyishyira. Kuki ntera ingohe? Ewana lashes zo ndazikunda, sinazikundaga ariko naziteye rimwe ngiye mu bukwe. Eyeliner ni kana eyeliner reka ngerageze gusiga gatoya, ariko ko ntanakunda rero kuyisiga no kuyikorera nabyo bikunda kunanira. So urabona ko we ngize kirekire cyane, ni kirekire cyane, ntigejeje mu gutwi. Mwabibonye ko ya wipes yacu twababwiye ni ingenzi cyane cyane iyo urimo gukora makeup. iragufasha, ariko iyo mbonye ino ntuza mpita nibuka ibintu kenshi yayikoreye. So guys, ahangaha ndabona umukobwa w'uyu mudamu arazinye ibiyongeza iwabo akazishyira inyuma y'intebe. Iyo ubonye ukoze karekare nyine ugakoze ku buryo utabishakaga, uhita tugabanyaho ukoresheje ya noze yacu. Hanyuma ikindi ntazanye nibagiwe ni noza y'aha ngaha munsi, bayita ninyibuka izina ndaribabwira, ariko nayo sinyikunda cyane. Ariko iyo utayifite ushobora gukoresha nka tiro, usiga munsi y'ijisho nyine kugira ngo, ako ikintu gisetsa, hari abantu bagira munsi y'ijisho hirabura, urugero nkanjye, kandi ugasanga ntubikunda, ariko ugasanga abandi bantu barimo kurwana babyishyiraho kandi bidashoboka. So rero ahangaha murabona ko ntago yo nyikoresheje nyinshi. Hanyuma ngiye kujya cap kugira ngo twihutishe. So iyo usoje ibi ngibi ukurikizaho foundation. Nkuko nabibabwiye nabanjeho prime ifasha uruhu kugira ngo nyine iprotecting uruhu kugira ngo ruticwa n'ama makeup, and then bikanafasha n'uruhu kuba smooth kugira ngo nuza gushyiraho foundation bigende fresh. Hanyuma jewe ino foundation ifite guys ntago njya nyikoresha, iyo nakoreshaga yarashize, ariko iyi ngiyi yitwa gutya ni y'abantu b'imibiri yombi. So ngiye nyisize mpita mbona mbaye igikara, rero ntago nyikunda, ariko uyu munsi ndashaka kuyikoresha ariko nkayivanga n'akandi ga foundation mfite ka make shaho. Mwarangiza mukavuga ngo fresher ngo wapi, usika kakaboro kagura 2000 ugahita ugenda usa neza byahatare. So rero ngiye kuvanga zino foundation kugira ngo nze kuba nsa neza, kuko aka n'ubundi kanashizemo. Kaka wakanyihere Akangaka ndakakwiye asye ubwiye abantu se karaka kugira ngo bigende gutya. Ukajya unkoze isoni. Nagira ngo urabivangiraho aho ngaho, urayirenzaho. Nshaka uyirenzaho cyangwa ukabivanga, biterwa n'ukuntu ubishaka. So iyo usiga foundation ntago usiga gutya. Foundation umuntu ayisiga gutya, urayifata mbere na mbere ugashyira ku ruhu
gutya Nuko se ahubwo mute ko mbona wowe ikubereye urahita uyinyihera nyine Betty ngo ntabwo ajya ayikoresha ariko Betty urankojeje isoni uziko narimbwiye abantu ariko ngo vuga ko ari njye wayiguhaye vuga ko ari njye wayiguhaye ahubwo ndabona ngiye kuyiguha ni ukuri ntabwo ikwirabuze bivuga n'iyawe ni ukuri kw'Imana nari naba so ngewe rero uhita ntangira nkisiga nkakora makeup yanjye nkakwereka ukuntu natangiye nsa nk'agafi ngiye gusoza ndi icyuki bro bibatungure nkakamvuga mana yanjye sinzi niba ntabarambiye Betty wababwiye inkuru ko kuri foundation ari ugusiga gutya nyine barimo kubibona ukuntu bigenda tubwiye nyine izo nkuru za rabero n'ibiki byose ariko ngiye nkunda maze umutipe witera makeup none se none ese iyo Diamond agiye gushutinga ntabwo ayitera makeup ubona adasa neza nyine hari akantu bamutera kugira ngo wenda ntabe ashashagirana kuko nyine agiye gukora icyo gikorwa ariko umutipe uzumva ko azasohoka mu nzu buri gihe ariko yakoze makeup nawe akagashyira mu modoka ntabwo ejo bundi se wumvishe ariko ntabwo we sha ujya ukurikirana ubutumwa bwiza wumvishe Pasiteri Julienne ariko kuvuga ngo yatanze n'urugero nyine ngo hari Imana iyo foundation irakubereye so urahita uyima icyo mutumva ni iki nagupesa iki nanjye hari igihe njya nguhera ubuntu di ndabona ubwo ngubwo gahunda ni ukuyima ariko ntabwo nkunda foundation nyinshi no ku muntu uwo ari we wese namukonse umuntu udafite pombi namukonse kutisiga foundation nyinshi kuko foundation nyinshi akenshi isigwa n'abantu bafite pombi za zindi zirimo nk'amatashe abashaka nko guhisha ariko wifitiye po nziza nk'uru rwanjye hakaba umuntu waje mu makeup urumva nta mpamvu yo kugira ngo wisige foundation rwinshi kuko foundation nyinshi ubona nyine yahinduye umuntu uko adasa nyine look yigahinduka cyane ariko iyo wisize gakeya uba ubona nyine uruhu rusa neza rworoshye kandi bidafite ikintu bigize gute bitwaye so kwisiga foundation nababwiye ko utagira gute ntagukuba ugenda udoma gutya n'uguhondagura ino foundation yarashize ariko ntabwo byarangira ntayisizeho kuko iyo nyisize mba mbona nsa neza nibwo mba mbona nyine mba mbona ijyanye na po yanjye yes njyewe urabizi nkunda rouge à lèvres ariko Betty we nagakunda amaroja urabona ko nyine noneho nongeyeho indi foundation usiga munsi y'ijisho neza kuko akenshi urugero nkanjye ndwara sinezite abantu barwara amasinezite barabizi usanga nyine munsi y'ijisho harirabuye kubera gukuba amaso ariko sinezite zawe ahubwo zigenda zishe zarashize kera se zika nagaberewe nabi cyane akavumbi kabaga kazizamura ariko uzi ko ari byo ni akavumbi sha akavumbi ko mu cyaro kandi sha njye nyamara ntabwo nari nkwiriye gukurira mu cyaro kandi nuko wajyaga wifata ukavuga najyaga mvuga ngo akomana njye iyo nitsamuraga nyine urumva abantu barwara sinezite ubundi bavuga ko sinezite ari indwara z'abakire urumva rero njyewe ugasanga nibereye mu cyaro sometimes hari nubwo twe ntabwo twabaga wenda mu mihanda y'ibitaka ariko nta hantu mu cyaro ntabwo wabura ahantu uhurira n'akavumbi urumva rero akavumbi ubwo ngubwo kankoramo akazi
hakaba harahiye nkahita mbwira mama bakongeye rwose ntabwo nagombaga gukurira mu cyaro cyane kuri akakumira kubita kurushyi ubundi ninjiye mwana wa mama wamuteshaga umutwe njye mwana wa mama wamuteshaga umutwe ako beti uko utigeze wakitinga nka bucura ahubwo ari njye yari umeze nka bucura buriya kuki utabyaje umusaruro titire yawe so urabona ko iyo wisize akangaka hano turebe akangaka urabona ko kaje neza kabisa gatumye hari ikintu ubu ngubu nabwira abanyarwanda muto urabona bimeze bite aha murabona ko ibyo nagombaga gukora byose nabikoze hanyuma ikindi cya kabiri narambiranye ariko ngiye guhita nkurikizaho rouge à lèvres ubundi mpite nsoza ngiye gusoza mwihangane gatoya ngiye gukurikizaho rouge iyo ugiye gusiga rouge à lèvres uhita ubanza ugahanagura iminwa iminwa hari byinshi ngiye kubereka nyine amaruje umuntu wese ahitamo iyo ashaka gukoresha hari amaruje y'amanude hari amaruje ngiye nkunda rouge isa n'amaraso uranza ukihanagura iminwa yawe ngiye mfite girife ku munwa niyo mpamvu kenshi usanga nisize rouge akagirife ku munwa akantu narwaye niga muri S5 ntiwabaza umuti yakurangira umuti ndawufite narawumenya ahubwo abantu baturwaye bazanshake hanyuma uzarangire konfi azanshake konfi nabonye ngo afite icyo kibazo uzanshake hanyuma hari kano ni nk'akarabero ubushize narakaberetse n'iyi ni rabero hanyuma nagera mu maruje à lèvres akangaka nkunda kugakoresha iyo ndimo kwisiga izino noze izi ngizi nkabanza then nkakurikiza waka ako n'igihe nshaka kwisiga ibintu bituje ariko si kenshi nisiga rouge hanyuma iyi ngiyi ni ino rouge à lèvres yo nyisiga imeze nka konturu hanyuma iyi nayo nayiguze kwa Vanessa aka karuje ndashaka kukavanga n'iyi ngiyi kugira ngo ndebe ukuntu bimeze iyo rero ugiye gusiga rouge urabanza ugakora konturu y'umunwa wawe ukawushushanya nyine kugira ngo umenye ukuntu biri buze kugenda aha umenye ukuntu biri buze kugenda ariko unkoresheje tiro y'umukara kandi si byiza bihita bigaragara inyuma ariko nta kibazo so rero uhita ukurikizaho iki kwisiga ya rouge yawe aka karuje ni bo karuje ni bo sana irindi banga ryo kwisiga rouge à lèvres mutari muzi ntabwo ari byiza kwisiga rouge nyine ugahita uyivangavanga nyine ugakomeza usigamo blush ntabwo ari byiza oya usiga rimwe ujyana rimwe ahubwo wenda kuhanga niryo fresh nkaba ndabatuburiye na girife yanjye iburiyemo nuko njya mbagira mukagira ngo kandi karabaye urabona aka rouge sibyo gatujemo noneho nkahita nshyiraho iyindi rouge à lèvres
ariko ubwo ngiye nsiga kushe ebyiri, tugiye gushyiraho indi kushe turekana ese aka ngaka ni agaka kenda kajya gusa na oranje sibyo. noneho ngiye kuvanga ihite igira ute ndumva hejuru nahareka gusiga mbireke gutya cyangwa ujya gutya. oya iyo mbivanze njyewe birapfa, ntabwo rero njya mbivanga. rero iyo nsoje mpita nongera nkisiga agahondesheni gakeya hano, urumva gakeya gake, agafondesheni gake, narangiza nkahita nkurikizaho iki, mpita nkurikizaho aka kantu. Ako ni agakeya kuzuru two gukora izuru. Gira vuba. iyi ni highlighter bibaye byinshi. Highlighter iyo uyisiga njye nkoresha urutoki, biterwa rero n'ikintu ushaka gukoresha. njye nkoresha urutoki nkisiga, urumva nkisiga, narangiza ubundi na highlighter za hano ni nziza ariko njye ntabwo ndi buyikoresha uyu munsi kuko ndabona natinze cyane. hanyuma narangiza nkisiga poudre kugira ngo nyine bireke gutota cyane, ureke kuyaga. sinzi ukuntu mubona ntuza yanjye isa rwose. urabona urasa neza pe, sibyo? sasa neza buto hahiye kabisa. urabona hari ikintu mbwiye abanyarwanda. So guys, ntihazagira umuntu ugenda asa nk'agatumbuwa. turabakunda, mukomeze mukore subscribe, mu liking, mu sharing.